Raho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha ni umwanya tubagezaho amakuru akaba haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira nyuma y'iyangirika rikomeye ry'umuhanda ndetse n'ikiraro by'ahitwa muri Nanga mu murenge wa Mukamira mu karere ka Nyabihu abaturage bakoresha uyu muhanda baravuga ko bari mu bwigunge ndetse bukomeye na polisi y'u Rwanda yafashe umugabo nyuma yo kwica umugore we Nyirabajyambere Vestine hamukubise umwase mu mutwe hanyuma agahita atoroka. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko umudepite uhagarariye agace ka Mlimba mu nteko ishingamategeko ya Tanzania Godwin Kunambi yasabye minisitiri ushinzwe itegeko nshinga kurara muri gereza ijoro rimwe nibura ngo kugira ngo abashe kumva ububabare abagororwa bahura nabwo. Naho umunyamabanga mukuru w'ishyaka riri ku butegetsi muri Chad Mahamat Zen Bada Abbas yatangaje ko kuba wari perezida w'icyo gihugu yaritabye Imana agasimbuzwa umuhungu we mu byavuye ku kuba uwagombaga gufata izo nshingano yarabyanze. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Kambibutse kandi ko aya makuru hari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube aho hose ni BTN TV Rwanda. Minisitiri w'igihugu cy'Ubwongereza ushinzwe umuryango wa Commonwealth Tariq Ahmad yagiriye uruzinduko mu Rwanda mu gihe haburi igihe gito ngo rwakire inama y'abakuru b'ibihugu ibikoresha ururimi rw'icyongereza CHOGM. Uruzinduko ruzamara iminsi ibiri kuva none ku itariki ya 29 kugeza tariki ya 30 Mata umwaka wa 2021 ndetse uyu Ahmad ari mu Rwanda mu kureba aho imyiteguro yo kwakira inama ya CHOGM izaba muri Kamena igeze by'umwihariko areba niba izabasha kuba mu mutekano nta nkomyi. Uyu muyobozi yabwiye itangazamakuru ku Bwongereza bwishimira aho u Rwanda rugeze rutegura inama ya CHOGM ndetse iyi nama ya CHOGM nirangira aho Ubwongereza buzaha ubuyobozi u Rwanda umwanya ruzamaraho imyaka igera kuri ibiri bitewe n'uko iyi nama iba buri imyaka ibiri kandi ubuyobozi bugasigarana igihugu cyayakiriye. Mu ruzinduko rwe uyu muyobozi azasura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi Ahmad kandi azagirana ibiganiro na bamwe mu bayobozi b'ibihugu bagamije kureba uko umubano w'ibihugu byombi uhagaze ndetse no kuganira ku nama ya CHOGM. Miyandi makuru twabateguriye mu nyemerere dukomeze mu ntara y'Amajyaruguru aho nyuma y'iyangirika rikomeye ry'umuhanda ndetse n'ikiraro ibi byahitwa muri Nanga mu murenge wa Mukamira mu karere ka Nyabihu abaturage bakoresha uyu muhanda baravuga ko bari mu bwigunge bikomeye ngo aho basaba ubuyobozi ko bwabafasha ngo maze uyu muhanda ukaba wasanwa mu gihe cya vuba. Iyi nkuru ku buryo burambuye turayibaza mugenzi wacu Gaston Nirembere. Minsi mikishize nibwo uyu muhanda uhuza umurenge wa Mukamira na Kinobo yo mu karere ka Nyabihu wangirikiyeho bita muri Nanga ku buryo kugeza ubutakiri nyabagendwa. Abaturage bakoreshaga uwo muhanda baravuga ko bari mu bwigunge bukomeye kubera ko ari wo wifashishaga abageze umusaruro wabo ku masoko none ngo kuri ubu ubuzima busa n'ubwahagaze bitewe n'uwo muhanda wangiritse bikomeye. Ni ukuvuga ngo ubu natwe ubuzima bwacu busa n'ubwahagaze kuko uyu muhanda udufatiye runini. Hari ibicuruzwa byavagiye biza hano muri centre ya Nanga, hakabaho imodoka zazaga zigemuriye abanyeshuri hano. Tuhafite ikigo cya primaire na secondaire, hakaba ikigo cya Gatovu. Ni ukuvuga ngo ubu impungenge zirahari kuko abana ibyo kurya ukuntu biri buze kubageraho biratugoye cyane. Inanga ubu turi mu gihe cy'ihinga kandi imbuto duhinga y'ibirayi tuyikura kure cyane ikaza n'imodoka. Ni ukuvuga ngo ubu biri kutugora, tukabyikoreza ku mutwe cyangwa amagare. Guhahirana ntago bikigenda neza, amakara yavaga inaha, imbaho, ibintu nk'ibyo byarahagaze. Ni ukuvuga ngo iki kiraro cyatubereye imbogamizi z'ibigori byacu twahinze. Ibigori ubu ngubu bari kubimena babiturukije mu birometero birenze bitanu kandi twakagombye kuba turi kubitura he mu muhanda ubigenewe hafi yaho. Size imodoka zirimo kuva hano muri Kinobo zikazengurukiriya, zimwe ziri gucikira karadahari agasozi ziturira, zitari gushobora kuhurira bari gupakurura bakongera bagapakira kubera iki kiraro. Aha hari heza niho twakundaga, urabona ibirometero abakozi bari kubikuramo bakabizana inaha, urabona biratugoye. Iyi minsi ubwo nta guhahirana kurimo biragoye. Ibigori twavanaga Gatovu ntabwo imodoka ziri kwaca, izo mbaga n'ibiyari turi kubivana ahantu tukabizana ahantu kubera
ko twabuze umuhanda kandi guhuza n'abanyeshuri n'ikigo cy'abanyeshuri cha Gatovu bidakozwe vuba ingaruka zagira ni ibigori byeze kandi byagomba kugera ku baturage ibihari bikaba byeze bikaba byaheze mu mirima bese ubuzima bukaba bwahagaze n'abanyeshuri bakaba batabona ibyo kujya by'ishuri rya Gatovu n'ivuriro riri rya Kindobo nabwo biranze ntabwo zabona uko ziza izo mugamirizi nizo dufite kubera uburyo bahangayikishijwe n'iyangirika ry'uyu muhanda ry'abashize mu bwigunge bukomeye aha ni haba abaturage bahera basaba ubuyobozi kubwa batabara bityo uyu muhanda ukaba wasanwa mu gihe cya vuba kugira ngo bave mu bwigunge ndetse babone n'uko bageze umusaruro wabo ku masoko turasaba ubuvugizi noneho leta ikazi kadukorera umuhanda wacu ugakomera cyane turumva rero umwe atuvuganira iki kiraro kigakorwa byihuse kugira ngo ibigori byacu bigugwe bibone agaciro mwadukorera ubuvugizi bakadutabara vuba kuko yena nko mu minsi ibiri bakaba hakoze kugira ngo tubone ukundi duhahirana cyangwa imodoka zitambuke mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bigiye gukora kugira ngo uyu muhanda wangiritse wongere ube nyabagendwa ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi wungirije w'aka karere ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Habana Bakize Jean Claude avuga ko bagiye kohereza abatekinisiye kugira ngo bakore inyigo y'ibikenewe byose kugira ngo uwo muhanda wongere usanwe bidatinze ubikirimo yuko abenjenyeri b'akarere harimo n'umukozi ushinzwe ibijyanye n'imihanda mu gitondo arahabyukira kugira ngo bakorwe assessments yaho ndetse na devis byatwara kugira ngo icyo kibazo gikemuke birumvikane ntabwo twakemura ikibazo tutamenye imiterere yacyo abenjenyeri barahabyukira barebe assessment bakore devis noneho turebe n'icyakorwa niba ari ikiraro cyahajya cyangwa se niba ari deviation y'umuhanda yakorwa ibyo byose turafata icyemezo nyuma y'uko assessment imaze gukorwa y'imiterere yaho kuko natwe biba bitubabaje ni umuhanda w'ubuhahirane buriya umuhanda w'ubuhahirane wagize ikibazo natwe biba bitubabaje cyane kubera ko hari byinshi biba bipfa ubu icyaba kirimo cyo aho kugenda h'abanyamaguru harahari ariko natwe turaza kubyihutisha cyane na niyo mpamvu tuvuze yuko mu gitondo turi buze kuhabyukira kugira ngo turebe icyakorwa ikindi nacyo gikurikiyeho nituma no kubona icyakorwa icyo cyakorwa nacyo turaza kukihutisha kugira ngo wongere gusubira kubanyabagendwa mu buryo bwiza kuba uyu muhanda uhuza imirenge inyuranye y'akarere ka Nyabihu utagire nyabagendwa ku rubu ngo hari ibikorwa remezo byinshi byasigaye mu bwigunge birimo amashuri amavuriro amasoko n'insengero hagati aho ngiyangirika ry'uyu muhanda rikaba ryarakumye mu nkokora ibikorwa byinshi by'iterambere byahuzwaga n'uyu muhanda Gasto Nirembere BTN TV arakoze mugenzi wacu Gaston Irembere reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba aho witwa Nyiragwiza Cecile hakaba ari umukecuru w'imyaka 77 y'amavuko atangaza ko akarere ka Bugesera kari kumuterana ku kibazo afite ahavuga ko hisambuye bwesaranganyijwe ariko bakayegurira yose witwa Mukandori Asteri nawe yarangiza akayigurisha ibi bibanza byose byari biyirimo naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera bavuze ko bagiye gufatanya n'umuhesha w'inkiko ngo hanyuma iki kibazo kikabasha gukurikiranwa barushimo ibiho iki Kevin Christian arakomeza n'iyi nkuru ku buryo burambuye Yabanyiragwiza Cecile w'imyaka 77 y'amavuko ndetse n'umukobwa we Mukayiranga Jacqueline batangaza ko bamaze kunanirwa nyuma y'imyaka 20 kugeza ubu ikibazo ari sambu baburana na Mukandori Asteri aho bagaruka ku mbogamizi bafite kugeza ubu abana banje ntibabonye uko biga amashuri mfite abantu ubu ngubu binzererezi batigeze biga kubera ubukene nahugiye mu kujya gushaka amafaranga yo guha abavoka n'iki abana ndabibagirwa babenshi babaye inzererezi nkaba narakodesheje amafaranga agenda asohoka none naba amaze no gutsindira ibyanjye nkaba mbibuze mu maherere nkaba nsaba akarengane nagiriwe rwose ko bamfasha bakabwira meya agashaka ukuntu nanjye yankemurira ikibazo nkuko yagikemuriye yitaye no kuri uwo bahahaye akarere twebwe dusanga ariko kakagombye gukora ibyo byose kuko n'abo bantu baguze twebwe ntabwo twapfa no kubamenya yonyine kuba tumaze imyaka 20 tuburana ibintu tumaze kwatakariza ni byinshi utwaka dutunze twatumariye mu kuburana noneho ubwo ubukene biduteza ubukene ugasanga umuntu nta kintu afite cyo kuba yakwifashisha dufite aho gutura
batangaza ko iki kibazo cyasaga n'icyageze ku musozo nyuma y'imyanzuro y'urukiko isaba ko bagabanywa iyisambu mu buryo bungana ndetse n'umuhesha w'inkiko w'umwuga akaza agashyira mu bikorwa uyu mwanzuro ikibazo kikaba cyarabaye kubona icyangombwa cy'ubutaka nk'uko babisobanura ibyo bavuga ko akarere kabarangaranye nyamara ariko kari katanze iyisambu bagasaba umuyobozi w'akarere kubakurikiranira neza iki kibazo akumvikanisha impande zombi ikibazo kigakemuka hare mbona bafite kuruhande rwanjye uko nababaye ntibanyunganire ngo bamfashe nkuko bafashije bafasha abandi baturage ngo mbirukire bantabare mbona kuruhande rwanjye ari bafite mu ruhare kuko nubundi ari bakomeza kumbwira ngo inkomeze nge gushaka nabo bantu baguzemo kandi nabazi baraguze n'uwo twaburanaga nabo bakurikirana amakuru agifite kuko atarazi kugeza ubu yuko banatugabanije meya nasaba ko yagikurikirana neza akamenya aho twagabanye na Mukandori ko ahafitemo afitemo ahatagurishijwe ibibanza ngo yahatanze nako iminani y'abantu agakurikirana ibyo bintu yuko umuntu afata ubutaka bw'undi akajya kutangamo iminani y'abana be kandi wabawe baraho ngaho nta kintu bafite abo bagurishije akabajyana bakajya aho twagabanye bakampa ahanjye nanjye nkagira umutekano ubundi urukiko rwemeje ko tuyigabanamo kabiri nubwo tujya hose ari iyacu mbere y'uko bayisaranganya nyuma y'uko tuburanye urukiko rwemeje ko tuyigabanamo ibice bibiri bingana uwo mukecuru basaranganije isambu yacu umuntu waje kurangiza urubanza yamuhaye igice cyo hari umuhanda kuvuga ngo harimo hegitari abantu batubwira ko baguze mu gice twafashe bakagombye kubaha ahantu asigaranye ariko twebwe nk'uko urukiko rwabitegetse hegitari yacu tukayibona nk'uko urukiko rwayitwemereye amananiza tubonamo ku butaka twebwe twagiye baturangirije urubanza tujyana dosiye yacu ku butaka kandi urubanza rwacu rwarangijwe n'umunyamategeko w'umwuga abikora akurikije urukiko rwaciye urubanza bigeze ku butaka badusubiza ko dosiye ngo yacu ngo urubanza ngo rwarangijwe ngo kandi rutagombaga kurangizwa Mutabazi Richard ni umuyobozi w'akarere ka Bugesera atangaza ko bagiye kuganira n'uyu muryango ndetse n'uyu muhesha w'inkiko bose bakarebera hamwe uburyo ubu butaka bwagurishijwe na Mukandori Asteri bwakurwa mu gice cyahawe Nyiragwiza Cecile bugasimbuzwa ubutaragurishijwe buri mu gice cya Mukandori Asteri aba barajurira barega mu bundi buryo bareze baragutsindira ariko bagutsindira butagihari ubu rero igisabwa ni iki aravuga ngo mu karere tumufashe kubona bwa butaka ariko bwa butaka wajya kubureba ugasanga ntibugitunzwe na wa wundi witwa ko yatsinzwe mu rubanza kubera ko yabugurishije kandi yarabugurishije mu buryo bwemewe akora na mitasiyo n'ibyangombwa birasohoka bijya ku bandi bantu ni ukureba uriya muhesha w'inkiko yari yakoresheje akareba ntabwo ashobora gufatira ubutaka bwanditse ku bandi bantu agomba gushaka ubwo butaka bw'uwo yatsinze ubwo watsinzwe mu rubanza akaba aribwo bufatirwa twebwe tugakora procedure yo kubuvanaho icyangombwa tugiha uwatsinze senya kandi ba nyirayo baraguze nta nubwo bagobokeshejwe mu rukiko birasaba ko wisiyewe areba umutungo ucyanditse kuri uwo watsinzwe akaba ariwo ufatirwa waba utagihari akabaho kumukurikirana ku giti cye ibyo yagombaga akaba yabitanga mu bundi buryo twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu rwanda ndetse n'abasobanukiwe amategeko kugira ngo twumve ibyakurikizwa kugira ngo Nyiragwiza Cecile abe yarenganurwa n'ibyadukundira gusa tukazabigarukaho gusa umuyobozi w'akarere ka Bugesera agatangaza ko abaturage bakwiriye kwirinda amakimbirane bakihatira kumenya amategeko ndetse bakirinda kwihutira mu nkiko mu gihe bagize ibyo batumvikanaho kegera abayobozi n'abahuza mu by'amategeko bakabafasha gukemura ibibazo bafitanye mu bwumvikane ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba Harakoze Kevin Christian reka makuru twabateguriye tuyakomereze mu karere ka Rutsiro aho polisi y'u Rwanda yafashe umugabo warumaze kwica umugore we witwa Nyirabajyambere Vestine amukubise umwase mu mutwe hanyuma agahita atoroka bibyawe mu ijoro ryakeye mu masaha saa tatu n'igice mu mudugudu wa Muremure akagari ka Kirwa umurenge wa Murunda mu karere ka Rutsiro Polisi y'u Rwanda ibinyujije ku rukuta rwa Twitter yemeje aya makuru ivuga ko uwo mugabo afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Murunda mu gihe iperereza riri gukorwa n'urwego rubishinzwe bivugwa ko uyu mugabo ngo yarwanye n'umugore wapfa inshoreke nyakwigendera yashinjaga umugabo we kwangizaho umutungo w'urugo
usaha amategeko y'u Rwanda agena ku muntu wicunda bishaka abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Turacyari makuru havugwa hano mu Rwanda aho tugiye kubijyanye n'ubuzima. Minisiteri y'ubuzima ku munsi w'ejo kuwa gatatu tariki ya 28 Mata umwaka 2021 yatangaje ko umuntu umwe yahitanywe na COVID-19 mu Rwanda, mu gihe abagera kuri 74 bayanduye nk'uko imibare ya Minisiteri y'ubuzima yabigaragaje. Uyu witabye Imana n'umugabo w'imyaka 56 wari utuye mu karere ka Huye. Ibi byatumye umubare w'amaze gupfa kuva icyorezo cyagera mu Rwanda ugera ku bantu 332. Abantu bashya banduye kuri uyu wa gatatu batumye abamaze kwandura bose bagera ku 24 n'abantu 888, akiza abantu 86 bituma abamaze gukira bose baba 23 n'abantu 175, n'abakirwaye n'igihumbi 381, ariko kandi harimo abagera kuri batatu barembye. Amaze gukingirwa kuri ubu n'ibihumbi 349 n'abantu 72 guhera muri Werurwe uyu mwaka 2021. Ndetse mu bantu bashya banduye abarwayi bagiye bakurwa mu turere dutandukanye, aho mu karere ka Karongi hakuwe abarwayi bagera kuri 17, Bugesera hagakurwa abarwayi 9, Nyaruguru hagakurwa abarwayi 7, Gicumbi hagakurwa 7, Huye hagakurwa abarwayi 6, Kirehe 6, Ngororero hagakurwa abarwayi 5, naho mu karere ka Ruhango hagakurwa abarwayi 3, Nyamagabe hagakurwa abarwayi 2, Nyanza hagakurwa 2, Kamonyi hagakurwa abarwayi 2, Rusizi naho hakuwa abarwayi 2. Ni mu gihe mu turere twa Rutsiro, umujyi wa Kigali, Muhanga, Rulindo ndetse na Rubavu twongeyeho na Burera hagiye hakurwa umurwayi umwe wanduye COVID-19. Dukomeze twirinde, tuzayitsinda. Eka dutumikira badutumye, turagaruka mu kanya n'andi makuru meza twabateguriye. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Tanzania. Umudepite uhagarariye hagace ka Mlimba mu nteko ishinga amategeko ya Tanzania, Godwin Kunambi, yasabye minisitiri ushinzwe itegeko nshinga Paramagamba Kabudi kurara muri gereza ijoro rimwe nibura kugira ngo abashe kumva ububabare abagororwa bahura nabwo. Kunambi yabivugiye mu nteko ishinga amategeko ku munsi w'ejo kuwa gatatu ubwo inteko yaganiraga na minisiteri ishinzwe itegeko nshinga ku ngengo y'imari ya 2021-2022, agaragaza ko minisitiri atita ku gusura abagororwa ngo yumve akababaro kabo. Yagize ati "Iyo minisitiri asuye gereza ntabwo akwiye kureba impande n'impande gusa iminota mike hanyuma ngo agahita agenda, ahubwo akwiye kumaramo nibura ijoro kugira ngo nibura nasohoka mu gitondo azabe hari ikintu kimwe cyangwa bibiri yaba yize kubibera hariya hantu." Kunambi yavuze ko hari ikibazo mu buryo amategeko yubahirizwa muri Tanzania, aho yatanze urugero ku bantu batagerageza batarageza imyaka y'ubukure ngo bahimbirwa ibyaha nk'iby'umutungo bitari bikwiye kuba byabafungisha. Yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya Mouvement Patriotique d'Isari MPC riri ku butegetsi muri Chad, uyu ni Mahamat Zen Bada Abbas, yatangaje ko kuba uwari perezida w'icyo gihugu yaritabye Imana agasimbuzwa umuhungu we byavuye ku kuba wagombaga gufata izo nshingano yarabyanze. Itangazo ry'urupfu rwa Marshal Idriss Déby Itno ryashyizwe hanze kuwa 20 Mata umwaka 2021, bivugwa ko yazize ibikomere by'amasasu yarashwe n'abarwanyi ba FACT bateye icyo gihugu kuva ku itariki ya 11 uko kwezi kwa Mata.
Umuhungu we Mahamat Idriss Deby w'imyaka 37 niwe wahise hatangazwa nk'umukuru w'igihugu mu mezi 18 maze akabona kubo gukorwa amatora mashya. Ibi byateje urunturuntu mu miryango itegamiye kuri leta ndetse n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ko byari binyuranyije n'itegeko nshinga bahamagarira abaturage kwigaragambya bamagana ubutegetsi bw'igisirikare ndetse bamwe muri bo babigenje batyo ndetse kuri uyu wa kabiri hatangajwe ko abantu bagera kuri 5 ari bo bari bamaze kuhasiga ubuzima. Mahamat Zain Bada Abbas ubwo yari kuri France 24 hagaruka ku rupfu rwa Itno ndetse n'ishyirwaho ry'umuhungu we nka perezida yavuze ko hakimara gupfa umuyobozi w'inteko yatumijweho ngo afate inshingano ari karabyanga aho yagize ati umuntu wa mbere wahise ahamagarwa ni perezida w'inteko ishinga amategeko ndetse na perezida w'urukiko rurinda itegeko nshinga baravuga bati rero perezida w'inteko dore perezida yapfuye nguyu murambo we. Itegeko nshinga rivuga ko hari mwe mufata inshingano nk'umukuru w'igihugu ati dore bazajya bakurinda. Hanyuma rero nawe perezida w'urukiko rw'ikirenga ati muyobora uburyo inzibacyuho yagendamo gusa ngo perezida w'inteko yaratunguwe aravuga ati nibyo yapfuye ariko nje ntabwo niteguye gufata izo nshingano. Yagize ati cya mbere nuko ndwaye njya kwivuza buri byumweru 3 ikindi ntabwo nziho umwuka uri mu gisirikare hari intambara ntabwo nshobora kwemera izo nshingano niteguye. Abbas yakomeje avuga ko perezida w'inteko bamwinginze hari kagakomeza akababera ibamba ati twaratsimbara yaranga ubwo abasirikare bari baraho baravuze bati rero niba nta kindi twakora ubwo turabijyamo nuko komisiyo y'igisirikare yafashe inshingano. General Mahamat Idriss Deby wahawe kuyobora inzibacyuho yagize uruhare rukomeye mu ngabo z'igihugu cye kuva mu mwaka w'2013 ubwo yagirwaga umuyobozi wungirije w'ingabo Chad zirwanya ibikorwa by'iterabwoba muri Mali. Uyu mugabo kandi yayoboye ishami rya gisirikare rishinzwe kurinda umukuru w'igihugu ndetse ishyirwaho rye ryafashwe na bamwe nko guhiri ku butegetsi kuko atari we itegeko nshinga ryateganyaga. Kugeza ubu hashyizweho ministri w'intebe ufite inshingano zo gushyiraho guverinoma izategura amatora ya perezida mu mezi 18. Amakuru avugwa hanze y'u Rwanda twabateguriye mu nyemere tuyakomereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho kuva yarahira ku itariki ya 20 Mutarama umwaka wa 2021 mu minsi 100 Joe Biden uyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika amaze ku butegetsi yagejeje ijambo ku nama ihuriweho n'abayobozi bakomeye muri Amerika aho yasobanuye uko yihutiye gushyira umukono ku mushinga w'itegeko ry'ubutabazi rya COVID-19 mu gihe kitarenze amezi 2 aho yari yabasezeranyije kuzaba hamaze gukingirwa abantu 100,000,000 none ngo kuri ubu bamaze gukingirwa barenga 200,000,000 ndetse yatanze n'amabwiriza nyobozi ngarusha abamubanjirije 3. Joe Biden yavuze ko ubushomeri bwagabanutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko hamwe n'ibibazo bishya by'abadafite akazi byatewe n'icyorezo cya COVID-19 yagerageje kubikemura kandi amashuri havuga ko yakinguye kugira ngo abanyeshuri bongere kwiga imbona nkubone asubiza abana ndetse n'imiryango mu mibereho isanzwe. Kandi Joe Biden yakomeje yiyemeza umuhigo we wo gusubiza Amerika uko byari bimeze mbere na mbere. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabonye muri aya makuru. Nshimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsa ko hindi gahunda y'amakuru ari ku isaha saa 12 z'umugoroba ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa. Sinasoza kandi nabibukije ingamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 yaba abaturarwanda, abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange. Turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, twambara agapfukamunwa, tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntaba ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi cyorezo cya COVID-19. Ari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.